Semeni amina. Haleluya, haleluya, haleluya! Nongeye kwishimira kandi abamama babanye natwe kuva mu gatondo, tukaba tugejeje ku mwanya wo ku mugoroba. Ni ukuri Yesu wo mu ijuru abaha umugisha mwinshi kuba mwasize ibyanyu. Hari abaraye hano. Ni ukuri ibyo byose bigaragaza gukunda umurimo. Yesu abaha umugisha mwinshi. Abo tutabanye ejo, banyita Pasita Emerine Nyanduhura, ndi umudamu, mfite abana, abakobwa n'abahungu, mfite n'umutware wanje. Barabizi yuko ndi hano, barambwiye ngo nishika hano nzobaha intasho. Haleluya! Ntabwo turambirwa gushimira abamama bacu, abashumba, abashumbakazi batwakiriye bagategura kino gikorane. Ni ukuri Yesu abaha umugisha. Ntabwo turambirwa kuvuga ibyiza byanyu. Ni ukuri hari umuntu wavuze ngo icyo uwundi akurusha uzi ukivuga gihari. Ntimukaza mushimira abantu barapfuye. Ni ukuri byimazeyo ndabashimiye. Abantu bo muri Kenya mwaratwakiriye cyane kandi turabyishimira. Haleluya! Tuzogaruka kubera ineza mwatweretse. Haleluya, haleluya! Ndashimira mama Pasita Kanyana, ejo yarangabiye. Haleluya! Kera abaturuta, umuntu wakugabiye aba ari umuhanyi wawe. Haleluya! Kanyana ni umuhanyi wanje. Haleluya! Yangabiye ari akimbona, aranyishimira, arangabira. Ubu tugaba ibyo dufite kuri uno munsi. Kera twagaba inka, ariko ubyumve ngo nabihaye agaciro gusumba inka yonsa. Haleluya, haleluya! Kuko byavuye ku mutima. Umuntu iyo yagutekereje ni iby'agaciro. Haleluya! Mu ijoro na positinze ifoto nari kumwe nawe hano. Abahungu banje n'abakobwa bari bavuye mu kigo ku ishuri barambwira ati: "Mama, uwo muntu mwaryohewe, uwo muntu ngo aryohewe cyane." Ndamubwira ngo, ndababwira ngo ni inshuti naronse kandi yangabiye. Barambwira ngo: "Mama, ngo umubwire ngo turamukunda." Haleluya! Urumva turagukunze. Haleluya! Mwese turabakunda n'ukuri, kuko mwatubereye umugisha mwinshi cyane. Haleluya! Batubwiye yuko dufite thème ivuga ngo uruhare rw'umugore mu kwamamaza ubutumwa bwiza. Haleluya! Uruhare rw'umugore, imbaraga umugore yakoresha kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza, imbinu cyangwa inzira umugore yacamwo kugira ngo ubutumwa bwiza kugira ngo buvugwe. Haleluya! Reka dusome hano mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, ibice 4. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Yuko wazamura mikorofone gato. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 4, duhere ku murongo wa 28. Ni mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 4, ku murongo wa 28 duhereho. Haravuga ngo: "Nuko uwo mugore asiga ikibindi cye, aragenda aja mu mudugudu, abwira abantu ati: 'Nimuze murebe umuntu umbwiye ibyo nakoze byose, murebe ahari ko ari Kristo.' Bava mu mudugudu ngo baze ahari. Batarahagera, abigishwa be baramubwira, abigishwa be baramwinginga bati: 'Mwigisha, akira ufungure.' Arababwira ati: 'Mfite ibyo kurya mutazi.' Abigishwa we barabazanya bati: 'Mbese hari uwamuzaniye ibyo kurya?' Yesu arababwira ati: 'Ibyo kurya byanje ni ugukora ibyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Mbese ntimuvuga ngo hasigaye amezi 4 isarura rigasohora? Dore ndababwira, nimwubure amaso murebe imirima yuko imaze kwera ngo isarurwe. Umusaruzi ahabwe ibihembo, ateraniriza imyaka ubugingo buhoraho, ngo umubibyi." n'umusaruzi banezerwe. Kuko iri jambo ari iry'ukuri ngo: "Habiba umwe, hagasarura undi." Nabatumye gusarura ibyo mutahinze, abandi barakoze, namwe mwazunguye umurimo wabo. Nuko benshi mu Basamariya bo muri uwo mudugudu bizera Yesu, kuko bumvise amagambo y'uwo mugore ahamya ati: "Yambwiye ibyo nakoze byose." Haleluya! Benshi mu Basamariya bizera Umwami bumvishije ibyo uwo mugore yababwiye. Haleluya! Nuko Abasamariya bamusanze baramwinginga ngo agumane nabo, asibirayo kabiri. Hizera abandi benshi baruta aba mbere, kuko biyumviye ijambo rye. Haleluya! B'Abasamariya noneho baraza babwira wa mugore, maze babwira uwo mugore bati: "Noneho si amagambo yawe yonyine aduteye kwizera, kuko natwe twamwiyumviye, tukamenya ko uyu ari umukiza w'abari mu isi bose." Amena! Haleluya, haleluya! Noneho natwe twamwiyumviye. Haleluya! Si amakuru y'abagore. Haleluya! Natwe twamwiboneye. Nimekutana na Yesu, nimekutana na Yesu, yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa. Kutana na Yesu, nimekutana na Yesu, yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa. Nimekutana na Yesu wangu, nimekutana na Yesu wangu, yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa. Haleluya! Yeye mwenye uwezo kaniokoa, yeye mwenye uwezo kaniokoa. Haleluya! Semeni amina. Uwo mugore ngo yarahagurutse, asiga ikibindi cyiwe, ntiyitaye kuko yagiye kuvoma amazi, ntiyitaye kuko yasize inkono ku mbabura, ntiyitaye kuko yasize mu rugo atamazi yo guteka. Ariko Bibiliya yavuze ngo yasize ikibindi cye, arongera asiga n'amazi ye, aragenda ngo aje guhuruza mu mudugudu. Haleluya! Semeni amina. Aragenda abwira abo mu muhana, ababwira uwo yahuye nawe. Haleluya! Nimekutana na Yesu, haleluya, yeye mwenye uwezo akaniokoa. Mpagaze hano kuko nahuye na Yesu. Iyo ndahura na Yesu, simba narahagaze hano. Haleluya! Iyo uhuye na Yesu, aguheza imbaraga. Umugore wahuye na Yesu agira imbaraga, umugore wahuye na Yesu agira impinduka, umugore wahuye na Yesu agira impinduka mu muhana, umugore wahuye na Yesu agira imvugo yiwe, umugore wahuye na Yesu agira imyambarire ye, umugore wahuye na Yesu. Haleluya! Semeni amina. Haleluya, haleluya! Twavuze ngo ni uruhare rw'umugore mu kwamamaza ubutumwa bwiza. Ariko wamamaza ubutumwa bwiza gute? Uza wamamaza ubutumwa bwiza ari uko wahuye na Yesu. Haleluya! Ntabwo ushobora kwamamaza ubutumwa bwiza utarahura na Yesu. Haleluya! Yeye mwenye uwezo akaniokoa. Haleluya! Hari aho nahuriye na Yesu, hari aho Yesu yansanze, hari aho yankuye hatari yakwiriye. Yeye mwenye uwezo akaniokoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Umugore wa Yesu, umugore wahuye na Yesu. Azagira impinduka mu rugo rwe. Umugore wahuye na Yesu agira impinduka mu itorero. Mu itorero, iyo umuntu yahuye na Yesu, iyo uri umudamu wahuye na Yesu, ntawe uzi ukubwiriza gukubura itorero, ntawe uzi ukubwiriza guhanagura intebe, ntawe uzi ukubwiriza gucumbira abashyitsi. Uba wahuye na Yesu. Haleluya! Ntawe uzi ukubwiriza kubaha abashumba, uzi ububaha kuko wahuye na Yesu. Haleluya! Umugore wahuye na Yesu azagira impinduka n'aho yicaye, akagira impinduka mu kuvuga, akagira impinduka mu kugenda, akagira impinduka mu myambarire ye, akagira impinduka no mu muhana. Baza bamubona bakavuga ngo uyu yahuye na Yesu. Haleluya! Semeni amina. Haleluya! Tusomye inkuru y'uyu Musamariyakazi yahuye na Yesu, ariko ntiyari azi uwo bahuye nawe. Haleluya! Aramubwira ngo mpeza ku mazi yo kunywa. Bibiliya yarambwiye ngo Yesu yari arushe, yari avuye ahantu ariko arakora ibitangaza, asa n'umuntu uguye umwuma. Abigishwa bagiye mu muhana baje gushaka ibyo kurya, aremera ngo yicara ku iriba arategereza. Haleluya! Ariko Umusamariyakazi wari umunyabyaha, haleluya, ahura na Yesu. Haleluya! Yamaze guhura na Yesu, aramubwira ngo namuha amazi yo kunywa. Yesu, Umusamariya aramubwira ngo byagenda gute kugira ngo Umuyuda asabe Umusamariya amazi yo kunywa? Kuko ngo Abayuda bane n'Abasamariya. Haleluya! Ariko aramubwira ngo yoba waruzi waruguha waragusabye amazi, nawe wari kumusaba amazi y'ubugingo. Haleluya! Semeni yamina. Haleluya! Ariko muri kwa kuganira agenda yumva ijwi rya Yesu. Haleluya, haleluya! Ejo ijambo twumvishije baratubwiye ngo icyatumye Mariya yari yarebye Yesu afite ubundi bwiza, yari kuko yari yazutse, azukana undi mubiri utari we, aramureba aramuyoberwa. Ariko ngo Yesu amuhamagare, haleluya, aramwitaba, aramubwira ngo databuja. Yamenye ijwi ryiwe. Haleluya, haleluya! Ijwi ry'umwungeri wacu turaryumva. Haleluya! Kandi ngo aratuza, tuzi no mu mazina. Haleluya! Uwo Musamariya, haleluya, baraganira, baganiriye amagambo atari make. Abigishwa baragaruka baje bashaka ibyo kurya, basanga ariko aravugana n'uwo Musamariya. Ariko ngo abigishwa baribaza cyane mu mutima, baravuga ngo se yabitewe n'iki kuganira n'uyu Musamariyakazi? Byagenze gute? Ariko Bibiliya yambwiye ngo ntawubahutse kumubaza icyatumye aganira nawe, cyangwa ntawubahutse kubwira wa mugore ngo se byagenze gute kugira ngo uganire nawe. Haleluya! Semeni amina. Haleluya! Baribaza mu mitima yabo, babura igisubizo. Haleluya! Nicyo gihe babajije Yesu ngo tuguheze ibyo kurya, kuko bari bavuye kubigura. Arababwira ngo mfite ibyo kurya byanje, tegerezwa gukora umurimo wa Data uko yawuntegetse. Haleluya! Ntabwo iyi mibiri yacu ishobora no gutungwa n'ibyo kurya. Hariho Mwuka Wera, hari ibyo Umwuka ategeka kugira ngo dukore, hari inshingano, hari ibyo dutegerezwa gusiga kugira ngo tugere aho Imana idushaka. Haleluya! Wa mugore amaze gusogongera amagambo ya Yesu, niho yamubwiye ngo wangiriye imbabazi databuja. Niko Bibiliya ivuga ngo databuja, wangiriye imbabazi ukampa kuri aya mazi y'ubugingo, ntazongera kugira inyota ukundi. Ati dore naho tujya kuvoma ni kure, ariko ndagusabye ngo nyemerera umbe kuri aya mazi kugira ngo nyanywe, ntazongera kugira inyota ukundi. Ariko kuko Yesu yari yamujumereye, haleluya, semeni yamina, yari yamenye ibikorwa akora, aramubwira ngo genda mu mudugudu uje kunzanira umugabo wawe, numuzana ndaguheza muri ayo mazi y'ubugingo. Aramubwira ngo nta mugabo mfite, kandi ubwo yari afite abagabo batandatu. Haleluya! Yesu aramubwira ngo ni ukuri uvuze ukuri, nta mugabo ufite, n'uwo wasize mu rugo ntabwo ari uwawe. Haleluya! Aravuga ngo ndamenye neza kuko uri umwana w'Imana, ni wowe umenya ibyanje, ni wowe umenya amafuti yanje. Haleluya! Kubwo za mbaraga yuko yahuye na Yesu, oh, yeye mwenye uwezo akamuokoa. Kubera Yesu ari umunyembaraga, aramubwira, amubwira ibye. Wa mugore ntiyitaye ku mirimo yaje gukora, ntiyitaye avuga ngo nasize ncanye ngiye kuzana utuzi, ngo yasize ikibindi cyiwe. Haleluya! Ngo arakebura, arirukanga, aragenda mu mudugudu, arababwira ngo nimuze. Haleluya, haleluya! Yahuruye abantu baza kuri Yesu kuko yahuye na Yesu, kuko yumvise ijwi rya Yesu. Haleluya! Semeni amina. Haleluya, haleluya!. Arabahurura, arabazana, baza kuri Yesu. Bibiliya yarambwiye ngo icyo gihe muri uwo mudugudu bemera Yesu, bakiriye Yesu ari benshi, ngo bikurikiranye n'aya magambo y'uyu mugore yavuze. Haleluya! Ariko yavuze ubutumwa kwike, yagiye kubwira abantu kuko yamaze guhura na Yesu. Haleluya, haleluya! Kandi nawe yaremeye kuja kubwira abantu kuko hari ibyo yasize. Haleluya! Yaremeye asiga amazi yari yagiye kuvoma, aremera asiga ikibindi cyiwe. Ntiyitaye ngo ndasanga abigishwa bagikandagiye cyamenetse, ntiyitaye ngo nishika wa mugabo ugira gatandatu arambaza ati: "Se ko wagiye kuzana amazi, none amazi ari he?" Ibyo ntiyabyitayeho. Yarahagurutse aravuga ngo: "Nimuze muje kureba ahari yoba ari Kirisito, yoba ari Mesiya." Haleluya! Yari yahuye na Mesiya, yari yahuye n'umugabo uzi uhindura ibyanze guhinduka, yahuye na Mesiya uzi utanga imbaraga abantu bagahaguruka. Niki usabwa muri kino gihe, mwene data? Haleluya! Uriya mugore yasize ikibindi cye, asiga amazi yiwe. Haleluya! Kugira ngo wamamaze ubutumwa hari ibyo Bibiliya igusaba kugira ngo usige. Haleluya! Iyambure bya bindi bidafite umumaro. Hari umuririmbyi wavuze ngo: "Uhindire ibikwanga byose hanze, Mana, muri jewe unkuremo ibikwanga." Haleluya! Mwiyambure, mwiyambure ibidakwiriye, mwiyambure ibitabereye imbere y'Imana. Nimumara muhaguruke tuvuge ubutumwa bwiza. Haleluya! Hari ibyo ugomba gusiga kugira ngo wamamaze ubutumwa bwiza. Hari ibyo ugomba guheba muri wewe, hari ibyo ugomba kwiyambura. Haleluya, haleluya! Semeni amina. Haleluya! Hari ibyo ugomba kwiyambura, ugapfukama ukavuga ngo: "Wa Mana we, ndakeneye kuvuga ubutumwa." Ariko hari icyo uzoba wasize. Haleluya! Hari icyo uzoba wahebye. Haleluya! Semeni amina. Haleluya! Nitwiyambure ibidafite umumaro, nitwiyambure ingeso za kamere, nitwiyambure turarikira, nitwiyambure ibitagira umumaro. Nitumara duhamagare, duhaguruke tuvuge ubutumwa bwiza. Haleluya! Ntabwo twabangikanya ibintu byose. Urumva uriya Musamariyakazi yarahagurutse kugira ngo agire icyo avuga, kugira ngo abo mu mudugudu bamwumve. Hari ibyo yasize, hari ibyo yahebye. Haleluya! Hari ibyo natwe twasize. Haleluya! Njyewe mfite umwana w'imyaka 3. Haleluya, haleluya! Ariko simutekereza na gatoya. Haleluya! Ahubwo iyo ndyamye ndavuga ngo: "Mana, aya materaniro y'uno munsi biragenda gute?" Sinamurota no kumurota, ariko ndarota amateraniro aba aza kuba. Haleluya, haleluya! Biradusaba kugira ibyo dusiga kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Biradusaba kugira ngo tugire ibyo duheba kugira ngo duhaguruke. Haleluya! Ntabwo twahagurukana, kuko Bibiliya iratubwira ngo inzira ija mu ijuru ni inzira ifunganye, uyicamo uri wenyine. Nihagira ibindi uzana ntibikwemerera kwinjira muri iyo nzira, ugenda uri wenyine wemye. Haleluya! Semeni amina. Haleluya! Hari ibyo uheba, hari ibyo uheba. Haleluya! Hari ibyo uheba kubw'umurimo w'Imana, hari ibyo uheba kubw'ijambo ry'Imana, hari ibyo uheba kugira ngo izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, hari ibyo wiyima kugira ngo izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, hari ibyo wiyima kugira ngo ube igikoresho cyera gishimwa nayo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndibuka Bibiliya yaduhaye akarorero kenshi k'abagore bakoreye Imana, k'abagore bakoze ibitangaza. Nagiye mbisoma, nabonye mu gitabo cya Esiteri mu bice 4, igihe Moridekayi amumenyesheje yuko Abayuda batangajweho itangazo ryo kugira ngo bicwe, yaramubwiye ngo: "Niwicecekera muri kino gihe si cyo kizatuma Abayuda badatabagwa, kandi wewe wibwira yuko uzarokoka yuko uri mu rugo rw'umwami, ariko ngo ntakizabuza yuko uzapfa wewe." Haleluya! Ariko Moridekayi nani Esiteri nawe, Bibiliya yigeze kumbwira, irambwira ngo Moridekayi yari yaratoje Esiteri kuba ngo yari umunyamasengesho, yari umuntu yari yaratoze icyumba cyo gusenga, amutoza gusenga. Nawe amuheza condition, aramubwira ngo: "Kugira ngo naje negere umwami Asuwerusi, kugira ngo ngire ijambo rivuga," aramubwira ngo: "Genda ubwire Abayuda bose, igihugu cyose biyirize." Haleluya! Bambare ibigunira, ngo baryame mu ivu, baboroge. Haleluya! Hari ibyo biyimye. Kugira ngo ubwoko bwabo butabagwe, binyuye umubiri ibyo kurya by'iminsi 3, barababazwa, bambara ibigunira. Ngo amakuru yigeze gushika kuri Esiteri, baramubwira ati: "Se wanyu Morodekayi yambaye ibigunira, yagiye mu irembo ridashikamwo." Ngo amwohereze imyenda, ariko Morodekayi aramubwira ngo: "Ntabwo ndajijwe ishinga n'imyenda, ahubwo mbabajwe yuko ubwoko bwacu bwaguzwe kugira ngo bwicwe." Haleluya! Ariko kubwa ya masengesho y'iminsi 3 biyirije, hari ibyo bahebye, hari ibyo basize, utuzi twabo barafunze ama ofisi, ariko baragenda batakira Imana. Haleluya! Igihugu cyose kiratabagwa. Esiteri yaragiye ahinguka imbere y'umwami kubwo ya minsi 3, kuko hari ibyo yahebye, kuko hari ibyo yiyimye, kuko hari ibyo yimye umubiri wacu. Iyi mibiri yacu iragoye, igira n'urushiko rwinshi n'uruhendo rwinshi. Rimwe na rimwe iyo tutayibabaza ngo tuze tuyima n'icyo ifungura, ikindi gihe cishe n'amafungo, igira amosha mabi. Iyi mibiri yacu igira amosha mabi. Haleluya! Ngo Bibiri iratubwira ngo: "Nushaka kunkurikira, ni wiyange, wikorere wiyange wowe ubwawe, wihararuke wowe ubwawe, uze uvuga ngo: 'Sinje uriho, ni Kirisito uri muri jewe.'" Haleluya! Rero ababyeyi bari hano, nta mubyeyi n'umwe udashoboye. Haleluya! Semeni amina. Nilikutana na Yesu, yeye mwenye uwezo akaniokoa. Haleluya! Iwe nyir'imbabazi, nyir'urukundo, nyir'ububasha, nyir'ubushobozi. Haleluya! Niwe nahuye nawe, niwe mvuga ku manywa na nijoro, niwe ntazahwema kuvuga. Haleluya! Nahuye na Mesiya. Haleluya! Yeye mwenye uwezo akaniokoa. Haleluya! Iyo wahuye na Yesu, ntawe uzi ukubwira ngo uvuge ubutumwa. Iyo wahuye na Yesu, ntawe uzi kwinginga ngo uje gusenga. Iyo wahuye na Yesu, ntawe ukubyutsa ngo ubyuke muri burakeye. Haleluya! Umwuka Wera aza kubyutsa. Haleluya! Hari amasaha Mwuka Wera kubyutsa, kuko ariyo wayimumenyereje. Numenyereza Mwuka Wera, ukawumenyereza yuko umubiri wawe ari uw'igitambo cyera gishimwa n'Uwiteka, ngo ariko kwikorera kwacu gukwiriye, ya masaha ntuzi ureba nta na réveil. Haleluya! Ngira amasaha yanje ya saa 9 nza nsengaho, nta muntu uzumzutsa ngo mzuke réveil. Haleluya! Habe na mwene data tumaze iminsi 2 turi kumwe, nta muntu mzuza. Ajya amasaha aza ashika, ngasa nka buryo k'umurozi uvuye kuroga, ngahita mba amaso kandi ngasa nk'umuntu utasinziriye. Haleluya! Hari isaha nahuriyeho na Yesu. Haleluya! Nimekutana na Yesu, yeye mwenye uwezo akaniokoa. Haleluya! Mureke kwisuzugura, mureke kwigaya, nimuhaguruke uko izi imbaraga zanyu zingana, tuhamamaze ubutumwa bwiza. Ariko hariyo condition ke ubwo butumwa turabuvuga, ariko hari ibyo twasize, hari ibyo twiyambuye, hari ibyo twahebye. Uwakiriye Yesu, uwahuye na Yesu, ntapfa kwicara aho yicaye. Uwahuye na Yesu ntakunda rigara. Dore abagore ngo mukunda amarigara. Uwahuye na Yesu ntagira uwo mwanya wo kuja ku gatorero. Uwahuye na Yesu ntagira umwanya wo kuvuga amakuru ya Umoja, ngo aje kubiyabwira nyambara ya Kansarani n'aya hehe. Uwo mwanya ntawe ashobora kugira, ariko azaguma kuza amagambo ya Yesu, akavuga ngo: "Nilikutana na Yesu, wewe mwenye uwezo ukaniokoa." Haleluya! Akavuga ubukuru bw'Imana. Haleluya! Mwuka Wera akavuga ati: "Uko biri kose uyu muntu ampaye ikibanza." Mwuka Wera niwo muntu wa mbere uzima akamenya icyicaro ategerezwa kwicaramo muri wowe. Nuvuga ngo "Nilikutana na Yesu", akinjiramo agasanga ukugira ishari, arasohoka. Niyinjiramo agasanga uracyagira urugambo, ntashobora kubana n'urugambo. Haleluya! Na wa Musamariyakazi yamwemereye kuko yemeye, aravuga ati: "Nta mugabo ngira." Yesu aramubwira ngo: "N'uwo wasize mu rugo si uwawe." Haleluya! Amaze kwemera, Mwuka Wera amaze kumusanga, niho yagiye guhuruza abo mu mudugudu, arabazana, arababwira ngo: "Nimuze mwumve." Kandi Bibiri yarambwiye ngo kubera iryo jambo uwo mugore yababwiye, abantu benshi baje kuri Yesu. Haleluya! Bari abagore nkatwe. Nimureke tuzane abantu kuri Yesu, nimureke tugire ibyo duheba n'ibyo dutsindikaza n'ibyo twica muri twebwe, kugira ngo duhaguruke tuvuge ubutumwa bwiza. Haleluya! Pawulo yaravuze ngo: "Izarinda mu yanje nabihinduye uruhombo ku bwa Kristo Yesu." Arasubira yandikira Timoteyo, aravuga ngo: "Ndashimira Yesu Kirisito wabonye yuko ndi uwo kwizegwa, akangabira umurimo we." Aravuga ngo: "Nubwo nabanje kuba umutukanyi, nkaba umusambanyi, nkaba umwicanyi, nkaba umurozi, nabikoze mu kutamenya." Haleluya! Ibyo twakoze mu bujiji, uno munsi wa none tubivemo, duhaguruke. Haleluya! Ibyo twakoze, hari ibyo twakoze no muri Yesaya, aravuga ngo: "Ubwoko bwanje bwishwe no kutamenya." Ibyo twakoze mu kutamenya, uno munsi ubwire umutima wawe uwusezerere. Hari ijambo nasomye mu gitabo rirambwira ngo iri jambo ryo kuvuga ngo nuja kuja mu nzu y'Imana, uje urinda ikirenge cyawe, ngo niwegere ukumva, biraruta ngo gutamba ibitambo by'abapfapfa. Ariko haba uwundi warisobanuye ngo iyo uje kuja mu itorero, uze ubwira umutima wawe, ubwire ngo: "Ndagiye mu itorero, ijambo ry'Imana ndiburyumve, nyemerera uryakire, urihe agaciro." Uze ubwira umutima wawe ngo: "Ngiye gusenga, ariko mu mwanya ngiye gusenga, unyemerere amagambo yose ndi bwumve nyabike mu mutima." Niko Dawidi yavuze ngo: "Nabitse ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo mu nda yanje, Mana, kugira ngo sinkagucumureho." Haleluya! Oh, ibyarindamu zacu byahindutse uruhombo ku bwa Kristo Yesu. Haleluya! Ibyo twakoze mu kutamenya, mu bujiji, niduhaguruka uno munsi wa none. Haleluya! Mwegera abashumba, muvuga ati: "Nagendeye mu bidakwiriye." Haleluya! Uje gukira indwara zayirata muri kino gihe, ngo nta bantu bakicirega ku bashumba. Haleluya! Keretse ari umushumba mwakoranye ibyaha uzonanirwa kwiregaho, ariko uzi yuko mutakoranye icyaha, uza wegera abashumba, bafite amavuta yo kukubatura, yo kukwaturaho icyiza kikakubaho. Bibiri iravuga ngo: "Nabahaye ububasha n'ubushobozi bwo gutegeka ikintu, icyo muhambiriye muri ino si, no mu ijuru kizoba gihambiriye." Umushumba nakwatura ko amagambo meza, azakubatura, azagukura muri biriya cyangwa agukure muri karande. Haleluya, haleluya! Mwibature, nimwibature. Yabesi yaribatuye, ngo yasanze nyina yaramwise ngo ni Yabesi, bisobanurwa ngo ni umubabaro, ni agahinda. Abaza nyina icyatumye amwita ngo ni Yabesi. Nyina amusobanurira, nyina yari inshoreka, mubyara ku mwami. Abana umwami bicara bacurira nyina wa Yabesi, bakaza bamubwira ngo: "Nubwo ufite inonda, nta mugabane uno mwana afite muri inonda." Amubyarana agahinda kanini kenshi cyane. Ariko Yabesi ngo amaze gukura, aribatura, aribohora. Haleluya! Yikura muri iyo karande, aravuga ngo: "Mana we, ungirire neza, wagura imbago zanje, kugirirwa neza kwawe n'imbabazi kunyomewe." Bibiri iratubwira ngo Yabesi ngo yarahiriwe, ngo abe umutunzi gusumba bene se. Haleluya! Dufite umwanya wo kwikura mu byo twagiyemwo, twakoze mu bujiji, twakoze mu kutamenya, tukabivamo, tugakorera Imana. Haleluya! Muzamwegera abashumba banyu. Haleluya! Muzamwegera abashumba, babashireho ibiganza, babababarire. Ntabwo ari bo Mana, ariko bafite ubushobozi bwo kubabatura, bakabakura mu buja muba murimwo. Haleluya, haleluya! Kandi gukorera Imana, niko mwene data yavuze, ntabwo ari ukuba uri pasiteri. Haleluya! Haguruka uko izo mbaraga zawe zingana. Haleluya! Haguruka ubwo bushobozi bwawe, haguruka n'indahekana zawe. Nababwiye ko nasengewe maze amezi 3 mbyaye. Haleluya, haleluya! Nabugwi ngo n'ubu ntabwo ndirirwa mu nzu ngo nirwane n'abana baje. Narababwiye ngo sinkiri uwanje ngo nigenge. Haleluya! Sinkiri uwanje kugira ngo nitegeke, ndategekwa n'Umwuka Wera. Habe n'ubu nyine ndi hano, hogira uwundi umbwira ngo: "I Burundi hariho igikorane, turagukeneye." Umva, sinarinda nambuka umupaka, ngenda hankagenda. Haleluya! Yaravuze ngo: "Muhaguruke, genda muvuge ubutumwa bwiza, mubwire abantu bose baze kuri Yesu." Haleluya, haleluya! Mureke twikure mu buja, twikure mu bubata, twikure mu busoni, twikure mu kwikengera, twikure mu kwisuzugura. Ntidushoboye, turashoboye. Abagore, nimubwire umuntu wese, abwire mugenzi we ngo: "Turashoboye." Haleluya! Turashoboye, twabyaye Yesu. Haleluya! Twabyaye Yesu, ni twebwe twashitse ku mva yiwe ya mbere. Haleluya! Ntabwo twigeze tumutererana, twaramukurikiranye kugeza naho tumenya aho umurambo wa Yesu wari uri. Haleluya! Abagabo baramuhebye. Ngo Petero, nababwiye ngo iyo wahuye na Yesu hari izindi mvugo uzuhinduka. Petero ngo baramubajije ati: "Nyamara wari kumwe na Yesu kandi murasa." Ngo arababwira ati: "Uwo mugabo ntawe nzi." Baramubwira ngo: "Nyamara no kuvuga uvuga nkawe, no kugenda ugenda nkawe." Iyo wahuye na Yesu ugira izindi mvugo zikuranga. Iyo uhuye na Yesu, haleluya, ntawe uzurinda kwibwira ngo ni umukozi w'Imana. Hariho imyifato wifata bakakubwira ngo uri umukozi w'Imana. Haleluya! Utarize wivuga ngo ndi runaka. Haleluya! Ikikurimwo kiza kikuranga. Haleluya! Amagambo yawe uvuga aza kuranga yuko uri umukozi w'Imana. Haleluya! Imyambarire yawe yambara, bakavuga ngo uri umukozi w'Imana. Ingendo yawe ugenda, bakavuga ngo uriya ni umukozi w'Imana, yahuye na Yesu. Ndabifuriza guhura na Yesu muri uyu mugoroba. Amena.